Yes, reka dukomeze kubasuhuza tubabwira tuti mwarakoze cyane kwa mwaributse gukora subscribe mukaba munibuka gukora share kuri buri nkuru tubagejeho kugira ngo na bagenzi banyu nabagirirwe amahirwe yo kubona cyangwa se kumenya byinshi mu byo tuba twababwiye. Hanyuma rero nk'uko mwabidusabye muri benshi biganiro byacu byibanda ku buzima, dore ko muri no minsi ubuzima butoroshye tujye kubabwira rero ibintu bitanu wakora niba wifuza guhorana itoto no kurushaho kugaragara neza. Abantu benshi uko imyaka yongera niko bagira ubwoba ku buzima n'imikorere y'umubiri bigenda bigabanuka. Umubiri ugenda utakaza ubushobozi bwawo bwo gukora neza, ndetse bakagira ubwoba ko indwara zikomeye nk'iz'umutima, diabete, kanseri, indwara z'imitsi ndetse n'umubyibuho ukabije zigiye gutangira kuyibasira. Uko imyaka igenda yongera niko n'uruhu rugenda rusaza bigahangayikisha benshi bahora bifuza kugaragara nk'aho bakiri bato. Guharana itoto no guhora ukeye birashoboka cyane igihe ukurikije ibi tugiye kubabwira. Icya mbere ni ukurya neza indyo yuzuye, icya kabiri ni ugutekereza neza, icya gatatu ni ugukora imyitozo ngororamubiri ndetse no gukoresha ubundi buryo nka yoga, meditation n'ibindi. Iyo ukunze ubuzima nabwo buragukunda. Ubuzima buzira umuze nibwo bugena uburyo ubuzima bwawe buryoshye cyangwa bugenda neza. Umuntu muri rusange agizwe n'ibintu bitandukanye, hari ibintu by'ingenzi bituma umuntu avuga ko ameze neza. Ubuzima mu miterere cyangwa se fiziko, ni ukuvuga mu mubiri nta ndwara afite, yishimye, ibyo bitamuro, atekereza neza, mental, uko habana n'abandi social, ndetse n'uburyo abandira no kwitwara spiritual. Ibi byose bimeze neza nawe urushaho komererwa neza. Ibyo urya n'uburyo ubiryamo kugira ngo ubashe kuramba no kubaho umerewe neza, ibyo urya ndetse n'uburyo ubiryamo bigira uruhare runini. Niba wifuza guhorana itoto no gukomeza kugaragara neza, ibyo urya byawe bigufasha mu cyane. Uturemangingo tugize umubiri tubaho neza ari uko turya indyo yuzuye itarangwamo uburozi, imyanda yangiza umubiri n'ibiryo bibi muri rusange, bishobora kudindiza ukwiburura kwatwo no gukomeza gukora neza. Icya gatatu ni imyitozo ngororamubiri. Ubuzima bwo kwicara no kudakoresha ingingo zawe biri mu bisajisha umubiri wawe. Niba wifuza guhorana itoto no kurushaho kugaragara neza, siporo yagakwiye kuba ingenzi mu buzima bwawe. Ni ingenzi cyane ku buzima kuko ifasha gukomeza kugira itoto no kurwanya indwara nyinshi ziterwa n'imikorere mibi y'umubiri. Siporo zikomeza imikaya, zikarinda uturemangingo kwangirika.
cyakane no gutekereza neza no kugira imyumvire iboneye. Uko ugenda ukura mu myaka niko umubiri ugenda utakaza ubushobozi bwo gukora, ariko imyumvire yawe nuko witwara bigira uruhare runini mu kongera uburyo ugaragara. Bajya bavuga ko umuntu agaragara uko yiyumva. Gukoresha ubwonko n'ibitekerezo byawe mu buryo bunogeye kandi bwubaka bizagufasha kubaho igihe kirekire no guhorana itoto. Uko ubibona nuko ubona ubuzima muri rusange bizongera cyangwa bigabanye kwigunga, stress, intonganya, kimwe no kugira umujinya muri rusange byica abantu benshi kurusha imyaka cyangwa indi ndwara. Ushoboye kubyirinda byagufasha kubaho ubuzima. Icya gatanu ni ugukoresha ibirinda gusaza n'ibisohora uburozi mu mubiri. Ahambere haboneka ibi byose ni mu ifunguro rikize kuri vitamini A, vitamini C na beta carotene. Vitamini A igabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara z'umutima, ikongerera umubiri ubudahangarwa, kimwe na vitamini C na beta carotene. Ibi byose bigomba kuba mu byo uvataha umunsi ku munsi kugira ngo urusheho guhorana itoto no kwirinda indwara zitandukanye. Ibiryo bikungahaye ku birinda gusaza harimo epinari, amacunga, indimu, karoti, brokoli, ibirayi, imineke, arumo, kimwe n'ubunyobwa. Tugushimire cyane cyane bajya bangobe n'amaguru doro rukwavu, tubahaye tips cyangwa se ibyo mushobora gukora kugira ngo mukomeze muhorane itoto ndetse bizabarinde gusaza. Iyi nkuru ni wikunze rero witinya kwisangiza abandi kandi ukagukora subscribe, duheze na commentaire kugira ngo tuzazihere mu gukorera inkuru z'ubutaha. Mwari kumwe na Protemba Rushimane n'ipfundo ry'ubuzima. Akomeza rero ugire ubuzima buzira umuze.